wowe unteze amatwi sinzi ibihurimo. Waba uri kurwanya intambara zo mu muhamagaro, waba uri kurwanya intambara zo mu nzu y'Imana, waba uri kurwanya intambara zo mu rugo rwa, sinzi izo uri kurwana, ariko wowe unteze amatwi, ihangane bizarangira, ihangane bizarangira. Ndaza gusoza mbwira Imana ngo Mana, uyu mubyeyi, uyu mupapa, uyu musore, uyu mukobwa, muhe imbaraga zimushoboza kwihangana. Kurangira bwo bizarangira. Mubwira avuga ngo ikintu cyose Imana yashyigene igihe cyacyo, siko bizahora. Ibyo bihe by'ubukene biza, ibyo bihe by'inzara bizarangira, ibyo bihe byo kuba by'ukubirukana abana ku ishuri bizarangira, ibyo bizarangira, ibyo bihe byo gucunaguzwa, ibyo byo bijya birangira. Wagusuzuguye akakubaha. Burya hari impamvu Imana igusaba kwihanganira aho hantu. Ntabwo Imana yakubwira ngo ihanganira aho nidafite impamvu ishaka kwihanganira. Oya, haba hari impamvu y'Imana itemeye kuva aho hantu, ahubwo ikemera gukomeza kwihanganira. Ndabashuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Reka twongere dushimire Imana kandi duhaye umwanya mwiza. Nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Munyinkundire dusenge Imana maze tuganire ijambo ry'Imana. Turagushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye kuri Imana ikomeye, tugushimiye ko duhaye umwanya mwiza wo kuganira ijambo ryawe. Mwuka wera nashobozi kandi abagiye kuryakira rikora icyo aritumye ku bugingo bwabo ni mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusome itangiriro ibice 16 duhere ku murongo wa 6. Hari ijambo rivuga ngo Abrahamu asubiza Sarayi ati dore umuja wawe mwitegekere umugire uko ushatse kose. Sarayi amugirira nabi nawe aramuhunga. Malayika w'Uwiteka amubonekera ari mu butayire hafi y'isoko yo mu nzira ijya ishuri. Aramubaza ati Hagari muja wa Sarayi uravaho ukajya he? Aramusubiza ati mpunze mabuja Sarayi. Malayika w'Uwiteka aramubwira ati subira kwa nyokobuja wemere ibyo akugirira. Malayika w'Uwiteka arongera amubwira ati nzagwiza cyane urubyaro rwawe rwe kubarika. Malayika w'Uwiteka arongera amubwira ati dore uratwite uzabyara umuhungu uzamwite Shimayeli kuko Uwiteka yumvishe kubabazwa kwawe. Amen. Ndagira ngo tuganire ijambo Imana yashyize ku mutima. Ijambo rivuga ngo ihanganire ibyo bihe uhagazemo bizageraho bihinduke. Ihanganire ibyo bihe uhagazemo bizageraho bihinduke. Kandi reka nongere mbisubiremo. Ihanganire ibyo bihe uhagazemo bizageraho bihinduke. Uravuga ngo siko bizahora kuba mutegereze. Siko bizahora. Hari bihe umuntu abamo akibaza bino bihe bizarangira gute, ese nzabisohokamo gute? Uzi ko hari bihe umuntu abamo ntabone n'inzira yuko azabisohokamo, ariko nk'uko hari inzira yabikwinjijemo niko hari n'indi nzira izacibwa ubisohokemo. Uyu ni Hagari. Bibiliya igaragaza ko ibi bintu yahuye nabyo nubwo nawe hari mu ruhare rwe yemeye kuryamana na shebuja, ariko byari biturutse kuri nyirabuja watanze uburenganzira. Ibyo si byo nashatse gutindaho ngo amaze gutwita no gusama, kuko ari cyo kibazo cyakiri muri runo rugo ngo bimusuzuguza nyirabuja. Nyirabuja ngo yanga kubyihanganira, afata umwanzuro wo kumwirukana. Imana igendera Aburahamu iravuga ngo ibyo Sarayi akubwira byose ubikore. Aramwirukana, ariko amwirukana gitwita umwana wabo. Biravuga ngo ari mu nzira agenda, ari mu nzira agenda. Bibiliya ntabwo ivuga byose, ariko hita wibaza ari wowe. Uwamubwiye ngo naryamane n'umugabo niwe umwirukanye. Nani Bibiliya ntabwo igaragaza ko hari n'icyo bamuhaye kizamufasha agiye kubyara. Baramwirukanye gusa ngo ari mu nzira agenda. Haleluya, ari mu nzira agenda. Nubwo Bibiliya itavuga byose, ariko uhita wibaza ibitekerezo yari afite.
yibazaga hagiye, yibazaga hazabyarira, yibazaga uburyo za, yibazaga byinshi. Ngo ariko ari mu nzira agenda, ari mu nzira agenda, ahura na marayika. Marayika woherejwe n'Imana. Umva ikintu cyantangaje. Aramubwira ngo Hagayi, urava ukajya hehe. Subuye mubazaga ibingi batazi iki aho ari kuva. Undi na warwati nta kindi munze mabuja Sarayi. Marayika ntiyamubwira ngo ndabizi kuri kugirirwa nabi, ndakwemereye. Komeza umuhungu ugende. Oya, arabwira ngo ahubwo subira yo wemera ibyo akugira. Hari igihe Imana yemera kuguma ukahageragerezwa ukahigira icy'Imana ishaka kuhigira. Hari igihe Imana itemera kuva muri ako kazi bati ukagumemo. Urwo rugo rugumemo bizageraho bihinduke. Kubivuga ni kimwe no kubona imbaraga zibigushoboza ni ikindi. Ariko ubike ko bavuga ngo shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ikubwiye ngo ukomeze wihangane, iraguha ni imbaraga zigushoboza kubyihanganira. Nambwira nasomye irambwira ngo hayirwihangane nimugerageza kuko namara kwemerwa, namara kwemerwa azahabwa ikamba. Ariko ni nyuma yuko amaze kwemerwa, ubwo natemerwa azahabwa iki? Tumaze iminsi hari isiganwa ry'amagare. Hahembwe abatsinze. Nubwo harushanwaga benshi kandi bose barakoze. Ari uwabaye uwa mbere, ari uwabaye uwa nyuma, bose barakoze. Kandi nta waje mu irushanwa adashaka gutsinda. Ariko hahembwe abubahirije amabwiriza, hahembwe abatsinze. Hahirwa uwihanganira kuko namara kwemerwa. Ubwo natemerwa nyine. Abatsinze barahembwe, abataratsinze nyine. Habihembo bahawe. Urasabwa kwihanga ibyo bihurimo ntazi, nkuko nanjye hari ibyo ndi mutazi. Urasabwa kubyihanganira, ariko nkubwira ngo bizarangira, siko bizahora. Harombye ngo nta kitagira iherezo nta nijoro ridacya. Ngo hari kurira kwararira umuntu ako bwaca mu gitondo impundu zikagira gute zikavuga. Harango subira yo wemera ibyo akugira, ariko reka nkubwire nubwo ugiye kubyemera. Reka nkubwire icyo utavanye mu rugo, reka nkubwire icyo utaruzi. Burya hari impamvu Imana igusaba kwihanganira aho hantu. Ntabwo Imana yakubwira ngo ihanganira aho nidafite impamvu ishaka kwihanganira. Oya. Haba hari impamvu y'Imana itemeye kuvaho hano, ahubwo ikemera kukomeza kuyihanganira. Tabwa ngo utwite umwana w'umuhungu, ibyo ntiyarabizi. Uzamwite Shimayeri, risobanurwa ngo ni Imana yumva. Nubwo yari yavuye kwa nyirabuja bamwirukanye akabasubiyeyo, tekera ariko uzi gusubira mu rugo bakwirukanye bataguhamagaye. Birashoboka ahubwo ko yahuye n'ibirenze n'ibyo yahuraga nabyo. Ariko ageragezwa afite ijambo yabwiwe na marayika. Uzamwite Shimayeri ngo ni Imana yumva, bindi ari Imana yumva. Wowe unteze amatwi sinzi ibihurimo. Waba uri kurwanya intambara zo mu muhamagaro, waba uri kurwanya intambara zo mu nzu y'Imana, waba uri kurwanya intambara zo mu rugo rwa, sinzi izo uri kurwana. Ariko wowe unteze amatwi, ihangane bizarangire, ihangane bizarangire. Ndaza gusoza mbwira Imana ngo Mana uyu mubyeyi, uyu mupapa, uyu musore, uyu mukobwa muha imbaraga zimushoboza kwihangana. Kurangira bwo bizarangira. Mubwira avuye ngo ikintu cyose Imana yashyigene igihe cyacyo, siko bizahora. Bizarangira. Reka nkubwire ngo bizarangira. Bizarangira. Ibyo bihe by'ubukene bizarangira, ibyo bihe by'inzara bizarangira, ibyo bihe by'uko birukana abana ku ishuri bizarangira, ibyo bizarangira, ibyo bihe byo gucunaguzwa, ibyo bijya birangira. Uwagusuzuguye akakubaha, uwakwambuye agaciro bijya birangira. Nasomye muri Daniyeli aravuga ngo ibyo bishize
umwami yogeza sadura kanabishaka nabide mu gihe kibabe ariko ibyo bigize gute bishize birangiye hangane harambye ngo ihangane utegereze igitondo inkoko yabika itabika amaherezo buzacya Shaniri shakari marama sahama niri shakari ariko byanga byakunda nta mvura idahita nubwo yagu kwezi nubwo yagwa meza abiri nubwo yagwa nubwo yagwa tandatu igira higahita nta joro ridacha nubwo rya kwijima rikikuba amasari zagira aho rike reka umubwire ngo ihangane bizarangira ihanganira izo ntambara ihanganira ayo magambo bizarangira bizageraho bishyirwe hiherezo yarabyaye amaze kubyara igihe kiza kugera arirukanwa yirukanwa yaramaze kubyara ariko ni wari umugambi w'Imana ngo ari mu butaya amazi yo mumva bari bamuhaye arashira aya abantu batanga arashira ariko ay'Imana atanga ntago Imana itanga yo mumvumba Imana ifukuririba ngo ararira umwana ngo arize harize nyina w'umwana imana yumva ijwi ry'umwana sosome bibiri harize nyina w'umwana imana yumva ijwi ry'umwana kuko yaravuze ngo ni imana yumva ijwi ry'umwana afukuririba aho umwana aranywa imana iha amasezerano eshimayeli imuvugaho amasezerano hari icyo nibaza ntago ishimwe rya ishimayeli ntago ryangana rya isaka kuberiki Ishimayeli aheruka amazi yo mu mvumba yahawe na nyina ariko Isaka yahawe gakondo yahawe umugabane ntabwo ishimwe rya Ishimayeli uba mu nzu yiwe yaravuye mu isezerano ry'Imana anyuze mu bihe bigoye kandi bikomeye byo gusohorwa mu nzu ntabwo ishimwe rya Ishimayeli ryamera nk'irya Isaka wavutse agasanga ababyeyi baramuteganyirije ntabwo umuntu wize atabura minerivare hakarangiza kaminuza ntabwo ishimwe rya ryangara n'iry'umuntu warangije kaminuza barahoraga bamwirukana kubera ubushobozi bw'abo ntago byahura ntago byangana ntago ishimwe ry'umuntu wari yarashonje ryangana n'iry'umuntu utarigeze yicwa ntago byangana reka nkubwire ngo ihangane bizarangira Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza muma munteza amatwi sinzi ibyo uhagazemo ariko uyu mugoroba Imana ikuntumye ihangane bizarangira Mupapu neza matwi sinzi ibyo urimo nange ntuzi ibyo ndimo ariko yambwiye nkubwire ngo ihangane bizarangira musore naye mukobwa mwihangane bizarangira nta kitagira iherezo nta joro ridake mwihangane bizarangira bizarangira ubwo buzima buzarangira ubyibwibuka nk'amateka bizarangira turagushimiye kuri Imana nziza niwe tangira nawe herezo utegeka ibihe wimuri musozi itabimenye mvuze uko wambwiye kuvuga herekeza ijambo ryawe tuzumva amashimwe yabavuga ngo hari ibyarangiye tuzagushima tuguhimbaze mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza mbasabiye imbaraga nimukomere mu bihe nk'ibi ngibi bizarangira siko bizahora amen